Oya, wibahamagara ngo tugende mu rugo, ubu bro yagiye. Maze umuhobe, maze umuhobe. Bro yagiye, ngaho tugende. Mugabo, ayaya, hajya uri kwishyuza amafaranga angahe? Amafaranga 2000. Ah, muti mbwira code nkuhe amafaranga yawe. 25. Yego. 25 30. Ni ibihumbi hajya bingahe? Ni 2000. 2000. Okay, reba message. Hey sister, bari bambwiye ngo genda urebe akazi ukora nyine, ewana, ngo tujye mu rugo, bari kudukenera. Ibintu twari twemeranye. Umuteka, sawa, urakoze. Aba mafaranga yawe se wayabonye se? Sawa, nta ribi. Mwiriwe yemwe. Buriya se nari nje kukureba, burya nawe wari ugiye he? Ah, nari ngiye gutembera. Wese ambo rero ikintu cyari kizanye kukureba iwawe. Ehe. Mbo rero muri ino minsi urabizi ubugari bumwe na bumwe bwagiye busenyuka. Ubugari bateka se? Oya da, akagari. Mbo iyo uvuze ubu akagari inshuro nyinshi aba ari ubugari, kumva? Bavuga utugari. Ntabwo bavuga ubugari, ariko ubwo bugari ni ubwo bateka. Urakoze kunyumva. Bwaranabuze muri iyi minsi da. Rero uzi ikintu njye nari njya kukubwira? Nari njya kukubwira ngo, kumva nyine, umpe umusanzu nyine mujye mwandika, kumva, umpe umusanzu nyine mujye mwandikamo hano ngaha nyine mu bantu batanga umusanzu. Reka ujye aba ngabo nabo nagiye nandika ku Umusanzu w'iki rero? Umusanzu wo kubaka akagari. Kubaka akagari? Akagari ka Nyarubuye karahiriye. Ubwo ni angahe? Ubwo ni angahe? Umusanzu aba ari amafaranga 2000. Dada, mfite 500 wa muhungu. 500? 500 ko bitanu. Kandi 500 nayo ari kuri telefone. Oh, hajya ngo ngari kuri telefone. Ari kuri telefone. Ngari kuri telefone. Eh. Andikamo code 25 25 30. Urahita ubona. 25 25. 30. 30. Muri ino minsi abatubuzi babaye benshi, babaye benshi. Amazina nayo ngayo rwose. Nayo ngayo, nayo ngayo. Oh, rero ngwareka mpite nkwandika. Urumva? Oh, nayanditse, uri kubona nanditse. Neza. Andika vazo, andika vazo. Oh, reka mpite nandikaho ngo vazo. Vazo. Oh, vazo ni. Oya, ni vazo. Nari nibagiwe mwana. Nari nibagiwe ariko urakoze kunyibutsa. Oh, ndi kubura ikaramu se mwa. Ndi kubura ikaramu ngo nkwandike. Icyangombwa gusa ni uko batazagaruka mu rugo. Nimba nari bwite mu bisina. Ibyo bisina byawe bita. Oya rero Yanda, icyambere ni uko batazagaruka ku umva ukuntu bimeze, kumva? Ubu ikaramu ubu ngubu nayibagiwe, nimba nayibagiwe ku isahani, nayibagiwe ku meza. Njyewe ubu ngubu nyine ngo weho tugiye kujya, ninza kugera mu rugo wewe ubwaje kuza kukwandika. Nta kibazo. Nta kibazo. Ntabwo nakwagushyigikira akagari kacu. Ndakwema, ubu ngiye kujya n'ahandi. Ngiye kujya n'ahandi nibwo reka mbe ngiye. Ugiye. Reka mbe ngiye. Karanye mbagiye. Ubuzima buraryoha bikarushaho ifite ibigushimisha na kopisa kushimana na comedy nziza cyane n'ahandi uzisanga. Makanyaga Empire niho twibera nawe, ntutagwe n'ibyishimo n'inyigisho nziza cyane. Makanyaga Empire. Mix pleasure. Ewana bo ase iyi nava kubu ndagenda ndagirira mu muhanda ra kamanzi, ariko njye naje nuko rero mbona ubujya mu kazi ka leta ari imfura nayo rero ikagira ibyanga, ariko bagize nk'umuntu ucana agasanga ndi kujya avoka, ariko nawe tu utajya se ninde? Ha! Byarakaze da, byarakaze, ariko ubu ndi vide pe, ariko ibiceri bizava he? Yewe Yanike, yakira iva kwa iguze kwande kwa Suzana. Kwa mushiki wawe. Uyu munsi se waje gusubira akakumera nk'izindi eshanu Zana ukanyishyurira? amafaranga nyine, ese ndajyana he? Ejo bundi nakuguriye ikariso nshyashya, ushaka no kunyishyuza yavoka koko. Mbabari umbwira nkugurire ikariso nshyashya, ujyaho ngo navoka, tugenda ungurire izindi uzanire. Kariya k'umutuku se? Ubona nakambaye rega. Nagasanze kuri salo nsanga. Ubu gafunze mu manyashi. Mwiriwe yemwe kwa Makanyaga. Uraho, uraho. Uraho neza. Ni sawa. Komera nawe madamu. Oya, ubundi baravuga ngo umugabo utajya avoka aba ari imbwa. Ahubwo uyirya niwe. Urakoze cyane. Ndetse. N'amazi mu rugo arahari? Oya. Burayi nigendeye. Genda usa gutyo. Ah, Ubundi wowe uragenzwa n'iki? Uyu mugabo, itonde muhu. Mbo rero nari nje kukubwira yuko Mbo ubu rero musigare muravugana, ubu naringiye ndi kwihutiraga. Abo ahubwo turasubira guke, ariko ntabwo wambwiye ikikugenza, mbwira ikikugenza. Ikintu ngiye kikugenza rero, urazi ubugari nyine bwose bwo mu Rwanda bwagiye buhirima. Ariko iyi mvura ni mbi, iyi mvura ni mbi pe, yabuhirika pe. Ehe, mbo rero yabuhirika. kumva bumwe bwagiye bumenyeka, murabizi na ka kagari ka Mutangwa karahirimye. Nako karatwanya. Karori rwose. Narinje kuba Yego Karo, naje, ndi mu nzira, ndi mu nzira. Gira vuba, gira vuba, ndi kwihuta, bari Rero kumpamagara. kumva, narinje kubaka amafaranga y'umusanzu nyine kugira ngo Gitifu, nawe rwose urakabye, dore uku tureba gutya nta mafaranga dufite pe. Yego. None ukaba uzi ko nkaba naje nkasubirayo ubusa nta kintu njyanye. Oya, genda, genda umbivure, ariko genda umbivure. Umva, wewe kumva ushaka kubiremereza, mpamagare inkeragutabara. Oya, wewe genda umbivure. Mpamagare abanyero njye nabambagara n'ukuri Wewe oya, nari ndi kwihuta. Sigara urabyumvikanaho n'uwo nguwo nyine. Ubwo reka nsigaye wenda bwira nabi. Ye, okay, nta kibazo, nta ribi. Nyine avuga ibikugenza ureke kunywa. Nyine ari muri mudugudu, mbwira iki. Ariko wewe ukumva bro, yewe wenda Mbese ibyo wavugaga byakugenzaga ko ubihinduye? Bro, kugira ngo nyine wewe ya mafaranga nyine ayo y'umusanzu aba ari 2000, wenda dufite nyine no kugira Kugira ute? Aha, ewe we, nari nibagiwe akarangamuntu, buretse. Wakingiyemo imbere. Ubu ngiye kuzenguruka, ariko mana aka nakumira. Amba muvugane, muvugane. Bro, kumva yewe rero kumva tukaba twagira nyine bo rero mabuja kumva nkako madamu yewe kubera n'ukuntu nabonye nyine meze neza, twagira nyine Twagira iki asa ku ntego? Bigahita birangira, ayo mafaranga y'umusanzu nayo gukomeza kuyakwaka bikaba bitarangiye. Twagira iki asa ku ntego? Gusa navuga ngo twagira ni Utuvitu ni ibiki? Ibyasu byasu ni byasu byasu. Ni ibiki? Kire yinjije imodoka mu gipangu cy'umukire. Nuko nguko biba bimeze, nuko biba bimeze. Nawe ushaka kwinjiza? Nanjye nshaka kugira ngo imodoka yanjye tayari, nuko kugira ngo imodoka ni moto tayari kwegiserira kugera muri 7. Ufite angahe? Njyewe nje kukwaka amafaranga y'umusanzu, ubwo uri kumva nazayikomezaho nyakuye ku mufuka wanjye. Njyewe nkorera 2. Hey. Nizere ko ntacyo nibagiwe. Oh, akide amadirishya aba gakinze, garakomeye, ubu kanihute. Yego muhu, sivazo. Meze bite? Ah, ni sawa, dore nubwo nari kwihuta akubura nkunda n'umushyitsi, kicara umbwire mama nyabo. Ese maka Ehe. nkubwire, uri kugana he? Ubu nari ngiye mu kazi, hano hantu harato, yego baba, nzahome ako naribi wakicara. Ese umuntu w'umugabo atinya imvura koko? Reka nkubwire nyine, hari ukuntu biba bigize. None se Makanya, uri kujya he hajya ngo? Nyine ubu nari ngiye ku kazi, ahubwo ndi kwihuta, wowe urasa ku ntego. Sikuri kujya ku kazi, waje ukajya nko kugura agacupa ko mfitemo 5. Ahubwo si gahunda abagabo nkamwe nibwo mara. N'ubundi akazi nari ngiyeho kari kagiye kumbyarira udufaranga duke, ubwo twasimbukiranye. Akarenga. Hey. Ariko urabona nyashi mfite wazibonye? Kandi nanjye arizo nshaka. Ku 2000 kuri nyashi zanjye. Ikoze ngamba mubwire rero madamu, kumva kuri ibyo 2000 mwari kumva, Ego, wongera ahangahe? yongeraho amafaranga inote y'1000. Ngo? Amafaranga inote y'1000, urayemera ntuyemera? Nayo ni imwe. Reka mpamagare abanyeshuri. Oya, wibahamagara ngo tugeze mu rugo ubu bro yagiye. Mazi umuhobe, mazi umuhobe. Bro yagiye, ngaho tugende. Umva yewe mugabo. Ajya hajya, uri kwishyuza amafaranga angahe? Amafaranga 2000. Ah, mutimbwira kode nkuhe amafaranga yawe. 25. Yego. 25 30. Ni ibihumbi hajya bingahe? Ni 2000. 2. Okay, reba message. Sister, bari ba mu rugo bari bambwiye ngo genda urebe akazi ukora nyine, ewana ngo tujye mu rugo bari kudukenera. Ibintu twari twemeranye. Umuteka, sawa, urakoze, amafaranga yose wayabonye se? Sawa, nta ribi.